what you want for Jesus. Turaje, tunakuja leo. Ivambure, vambure, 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 mikoro. Ivambure, vambure, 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 mikoro. Miko, ko, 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 ko. Vambure, mikoro. Miko, ko, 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 ko. Vambure, mikoro. Bafuga, bakorora. Batanduza umukunzi wanjye hagakorora nkabo mikoko koko koko bambure mikoro mikoko koko koko bambure mikoro niba umukunda by'agahebuzo bwana umurimo va mu rugamba jya mu rugamba sanga ababyeyi ubahereza imbyeyi uhuze imiryango bahuze imisango Bambure mikoro, bambure mikoro, bambure mikoro, bambure mikoro, abo banyamakuru bavuga inkuru ko zakabaye bambure mikoro, bubacyuma Hassan Dedone bavuga inkuru ko zakabaye bambure mikoro, bakarasira Aimable bambure mikoro, Dionese Kumubavu bambure mikoro, ni benshi ni benshi ni benshi cyane abanyamakuru hari nabo ntarondoye bamaze imyaka n'imyani kumu hariya arabasore numvise bakoraga niba ari ijwi rya Amerika cyangwa BBC abo bose babambuye mikoro abanyarwanda bambuye mikoro kubera umugambi mubisha wari uhari wo kujya babeshya abanyarwanda bakabwira ibitangaza bakabwira ko u Rwanda rwabaye ijuru u Rwanda ko nta kindi gihugu bisa nabyo ariko burya ibyamamazwa n'ibyabuza abakiriya byamamazwa n'ibyabuza abakiriya niyo mpamvu u Rwanda ruhora mu myiyamamazo kubera ko nta bakiriya rugira ibibera hariya nagahoma mu niba umukunda by'agahebuzo gana ku murimo va mu rugambo jya mu rugamba sanga ababyeyi ubahereza imbyeyi muhuza imisango ntabwo byumvikana neza ukuntu iyo umuntu akunda igihugu cye abagomba no kukitangira cyuma yitangiye abanyarwanda kakanya rero nawe bamwambuye mikoro ari ku rugamba rwo kwitangira abanyarwanda ariko murabona uko bigenze ntari buze gutinda rero cyane kubera ko ubu
hano habaye mu gitondo saa 12 minota 10 za mu gitondo Houston Texas. Hano mfite amagambo akomeye ariko kandi ntakomeye ku muntu umva ikinyarwanda. Amabura cyuma na amakuru. Ninde uzahoza umuhoza Ingabire Victoire. Namagambo ngira ngo tuganireho muri iki gitondo nkuko mako nabwiye n'ibitekerezo byanjye. Nkaba kandi nifuje ko rwose nshobora kugira icyo nyavugaho namwe kandi mukazamiriza ibitekerezo byanyu binyuze muri binyuze aho ngo kuri ubwo kuri icyo kibaho twandikiraho kuko abantu benshi cyane bashobora kwitiranya ibintu ko babibona hari abantu bareba imirari ntibabone neza ibintu amabura cyuma na amakuru ninde uzahoza umuhoza. Muza mvuga nyine ni rya zina n'ubundi Ingabire Victoire. Hari ibintu byinshi cyane byagiye biba mu Rwanda abantu bakabireba bakabyihorera bakagira gute ariko ndamya neza ko Ingabire Victoire yarenze ya ntambwe ava mu rugamba ajya mu rugamba arumaze mu gihe kirekire kuva 2010 kugeza uyu munsi arumaze mu gihe kumaramo imyaka 12. Yigomwe byinshi. Yaretse byinshi. Ajya kwitangira abanyarwanda none nawe ahageze agiye ahageze akakanya nawe atangiye ko mu mabura cyuma iri jambo nashatse ijambo nshobora gukoresha ndaribura nitegereza abanyamakuru basigaye mu Rwanda ndabareba ndababara ndabitegereza nsanga amakuru yari ayacyuma Gatanazi Musesenguzi bwiwe Teonese kumubavu Karasira bitekerezo bye nabandi ariko hasigaye barujugumira nibo basigaye babandi babwira ati ijambo ruvane hari undi munyamakuru Ntwari Williams buriya ni usigaye nawe buriya kandi mwabonye ku minsi yashize bamubwiye ati genda uhindure ku makuru ya ntunze ya imakuru ya Abdul Rashid muziko inkuru yayifashaga yindo ari nabo byababaje ngo niba ari ibyo ngo mvuye kuri ntunze channel yawe ubwo rero urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane arije umuntu atifata ngo yitereke mu mwanya w'undi muntu umunyamakuru yabahaye inkuru nyayo mwarayumvise byararangiye iyo mubwire ngo hindura inkuru nabwo akabibabwira nuko gusesengura kwanyu wa bibiri hafi amaze kubabwira ko yabitegetse muragira ngo bigende bite kizito ko bamutegetse ngo niyemere ibyaha ntiyabibabwiye naze umwe se ntimuri abakunzi ba kizito niba rero Ntwari Williams avuze ati reka mpindura inkuru ntibashaka kumwimerere nicyo atababwiye ati rwose ntabwo ari kubemerera niyihe garanti wamuhaye nicyo wamuhaye kizakumura niyo mbabwiye ngo nimuhaguruke mujye ku rugamba ko mujugumira muri vumbuye ngo Williams ngo ahinduye ngo inkuru bamwe ngo vanamo aya magambo ndabyuka kubwa twagira mu ngo baragiye yavuze ko azaharanira kutavangura abanyarwanda barangije tabayivanamo ngo uko nkotanye zikora tabayivanamo ngo nzaharanira kuvangura abanyarwanda ngo icyo cyabamushinjije mu migabo n'imigambi yo kwiyamamaza. Okay. Abanyamakuru rero bari bahari ariko abasigaye ni barujugumira ni abandi babwira ngo kuramuta akayivanamo ikindi ntabwo ndi kubona u Rwanda none rero ubu tugiye nta makuru zatugiye tubona ubu tugiye kujya twakira amabura cyuma akaba n'insigamigani yanjye ku giti cyanjye kuko habanje insigamigani amabura kindi kindi ngo yacundaga amata y'ibwami noneho atwarwa bunyago noneho niba aratwaye bunyago niba ari abami barwanye noneho bamwe abaja bamwe bagakurikira uwo mwami wundi abari bari ibwami noneho batirekada ati ninde uzajya ucunda amata ko amata yahangaha yaryoshywaga na kindi basoma bakumva ni amashare basoma bakumva ntagira izina basoma bakumva ntagira ubwoko
hamagara ati nimuze munywa amata ati aya mabura kindi ni amabura kindi ya sama ntabwo yari amata yo kunyobwa mutegura amatwi yanyu rero namwe babahata amabura kindi babahata ibitekerezo bya Tom Ndahiro bati ibitekerezo bya babaheza nguni bose kuko niyo gahunda nta kindi babambuye mikoro ikindi kintu mugomba kumenya nuko ndahamya neza ko uyu ni umwijima u Rwanda rugiye mu mwijima kuko aha mu mabura cyuma niho bagiye guhitana abanyarwanda benshi kuko uwabitangiraga wageraga aho rukomeye wageraga abandi badakandagira wakandagiraga mu mifatangwe akayijabuka akayirenga baramutwaye kugira ngo noneho babakubite babice nta wuzongera kuvuga ariko siko biri abanyarwanda ndahamya ko bafite ubwenge nibatangire noneho batangire gutara makuru hakoreshejwe amatelefone gusa singoma ngo bafate amakamera n'ibiki n'abakameramana bajye batwoherereza hari ikindi kintu nibagiye rwose murajya mumbabarira ndaza kubashyira nimero yanjye ya telefone kubera ko abantu barambaza muri commentaire ngo duhe nimero yawe ntabwo nigeze nihisha nimero yanjye ya telefone ni uri hanze ya Amerika ni guteranya 7 5 3 0 9 1 7 2 iyo ni nimero ya mbere ya kabiri ni uguteranya 8 1 6 2 4 3 0 6 izo nimero zose ndazitaba ubwo umbuze twakoresha ubundi buryo ariko byaba byiza unyandikiye nta muntu ujyumpamagara ku kanya ngo urampamagaye mpite nitaba byari amahirwe ugomba kunyandikira kuri WhatsApp ukanyandikira kuri Signal ukanyandikira ahantu hose ushobora gufata izo ntoze iyo network ushingiye kuri telefone kuri amasomo atandukanye dukunda kuganiriraho ariko si kenshi cyane rwose muzajya mwihangana munyandikire bizajya bishimisha kuruta uko umpamagara nuko rero abanyarwanda bashyize mu icuraburindi kubera ko cyuma niwe nkingi y'itangazamakuru mu Rwanda RBA ntabwo ari itangazamakuru ni abamotsi bariya bari n'abacinyankuru mu bandi ni bwinshi cyane harimo hari abandi nabo bari mu kwaha nyine kwa kwiyongoma muzajya mubabona hari abararika abashyitsi badasanzwe muzajya mubabona si nk'umwunzi kubarondora hano ariko ikinshishikaje ni kimwe amahoro akindi ni amakuru nicyo kibazo ndi kwibaza mumbwize ukuri namwe umuntu umaze kukwambura cyuma Ishema TV yarangiza akakuzanira The Future mwaramubonye wa wundi ngo niba sinzi uko bamwita wa wundi ukanura nk'amako hano wa wundi ni uzaguha amakuru kayakira mumbwize ukuri aya zabara amakuru cyangwa azabara amabura cyuma harundi nawe nuwe wundi bya bindi byango 250 niba bya 250 niba ari ibiki na makuru na amabura cyuma mumbwize ukuri namwe uko mubyumva ni benshi cyane ntabwo ngiye kubarondora hari abandi bavuga ko ngo bavuga amakuru adasanzwe ariko ejo bwacya ugasanga bibereye muri saro kwa ntuze kwa Marie Makire bibereye mu njyana ya wa wundi mukacanga abantu wa wundi Yolanda bibereye mu njyana ya Tom Ndahiro abo bose na simpamya ko ayo ari amakuru noneho rero ikintu gitangaje nuko FPR yakomeje gutsemba abanyarwanda ngo irimo irahima umuntu Ingabire Victoire niyo mpamvu nanditse ngo ninde uzahoza umuhoza ngashyiroka niyo mukiromana Ingabire Victoire ndababwiza ukuri ko FPR hari ibintu ivuga ngo iri guhima abantu ariko iri kwihima uru rwango iri gutera mu banyarwanda igira ngo harabo iri guhima nibazajya babibwira abana babo bazajya bavuga ko ari rwa rwango ari vangura ko rwose ari ironda koko ibintu ndagira ngo bijye bibereka isura y'ibiri ku uyu munsi ko byari bifite inkomoko kubera iki navuze ngo ninde uzahoza umuhozo mpamvu navuze iri jambo
ntabwo ryahu ntabwo nakutse ni jambo natekerejeho murabizi neza ko ingabire bitware bakomeje kujya mu burabuza bamuzana ha batanga buhamya bibinyoma bamugira gute biki ni biki bafasha abayoboke barabica banserime batwagira kwagira babone fasi twagira imana harimo ba bayiragena imine biki ni biki nabantu benshi cyane bagasenga yere bafungwa ibintu byinshi cyari genda kurikira amakuru ndayakurikira ariko biranga by'ubusa ingabire vitwara komeza kugira abantu bamujya inyuma komeza kugira bamuvugira mu mahanga komeza kugira abanyarwanda bamwiyumvamo ku butwari yagaragaje icyo rero akaba ari ikibazo kibabaje FPR ameze nk'umukebe udahaga utanyurwa FPR ameze nk'umukebe udahaga utanyurwa FPR ivuga ko abanyarwanda bose ngo ari muri FPR muri iki kintu ariko ikababazwa nuko hari abantu bavuga ku mugaragaro ko bakunda ingabire vitwari ibitekerezo bye babiri inyuma FPR yamwimye ubutabera imushyira muri gereza za kubwagatsi nubwo avuga ngo yahaye imbabazi na perezida wa Repubulika nta mbabazi yigeze ahabwa ahubwo bamwimuriye mu kindi cyumba cya gereza ndetse arafunze akomeje kwicishwa agahinda ni kubera iki nk'amako maze kubabwira abo bantu bose mwibuke neza ko hari uwitwa Abayisenga Vena mu minsi yashize rwose ntabwo ari igihe kirekire Abayisenga Vena ngo yagiye kugura niba ari bya bindi bita niba ari mituyu ntumbaze agiye kubigura ikarita yo gushyira muri telefone umugabo baragiye ahitaranyika neza nka ya migani ya kera twajyaga twumva umuntu ahisanyika n'uyu munsi ntawuhari ntaza ahari hakaba undi mugabo nawe izina rye ngiye kuryibagirwa witwa Theophile nawe yari umuyoboke ingira ngo wa ingabire vitoire bagiye bafite gahunda yo kumwica uwo mugabo noneho sinzi undi ngo umupasiteri basanze na bitewe niba ari inde babaje ngo Theo ni inde ati ni jyewe baramurashe muzi uko byagenze aho kugira ngo batabare bavuga ngo ni amabandi kandi amabandi nyine ni ayandi mwabonye kwa cyuma nta bandi bantu bakora biriya aho ngo batabare bavuga ati ibi ni ibiki wa wundi kubera ko yahushijwe mwumva FPR ibi mutaye muri gereza z'uyu munsi yabarafunguwe mujya mumbwiza ukuri hari njye mbona abantu bari mu miteto n'imikino nkavuga ni abangaba basimbiza uwo mugabo rero yarafunzwe umugore nawe ngira ngo yari yatwawe abana basigaye bonyine sinzi uko byagenze ariko icyo nzi ko uwo mugabo nta nkuru yiwe yo gufungurwa mfite keretse niba binsobye mu mutwe ariko mwumve ko ibyo bintu biteye agahinda si ibyo gusa ingabire vitwale yagiye hamagazwa agira gute ajujubywa ibiki n'ibiki noneho ibyo babona ntacyo bimutwaye baraza twara ibyangombwa bye abanyarwanda bari mu gihugu n'abari mu mahanga ati ingabire wacu nuko abantu bari mu murongo w'ibitekerezo bya ingabire vitwale baranga bakomeza kuba benshi ntanashidikanya ko n'ubungubu nubwo bidashoboka ari bya hantu bava ngo bagiye mu matora n'ubundi ndahamya neza ko yabanikira gusa gihe icyo ntavuga rumwe nawe na ingabire vitwale nuko hari igihe ashaka gufata iriya leta nawe nka leta nibyo koko yitwa leta ariko gihe kuriya ntabwo ari leta agira ubwitonzi bukomeye cyane ariko ndumva impamvu y'imvano yabwo ntabwo akoresha violence ngira ngo ahari wenda se niyo mpamvu bashaka gukomeza bamugira akarima kabo ariko niyo gahunda ye niyo murongo w'ibitekerezo bye kariyo mpamvu babuze ikintu bamushinja kubera ko ntabwo ari muri ba bantu bavugana amashagaga nk'abamako n'abandi okay ibyo ntabwo byashimishije rero FPR inkotanyi murabona ko yatwaye Karasira wavugaga ngo njyewe nabonye tante nacyo kikaba ari icyaha gikomeye cyane ijambo rikorogoshura mu matwi ya FPR ushobora gufata ingabire vitwale ukavuga ko ari nyogosenge ni ikibazo gikomeye cyane rwose utabyise byibura izo nshinzi z'ibwami utabyise izo nkotsa zindi ukongera kandi ugahereza ingabire vitwale umudari w'icyubahiro nk'uwo nguwo okay nuko barashinze bafunze uyu nguyu wo ku Mubavu TV
Theoneste ngo nawe bamutayemo uwo ni umuntu wagiraga ibiganiro hafi na Ngabire Victoire. Okay, aho ngaho hose bari gukomeza babaza umutima Ingabire Victoire yakiza ko ari umuntu woroshye aba yarasaza kwiruka akubwira ko burusha politiki nyine imitekerereze aracyahagaze ngaho batwaye icyuma nawe uwavugaga ibirahabona n'ibyihishe baramutwaye. Uyu ni umugambi mubisha wo gutoteza abantu no kwica abantu urubozo, akaba ariyo mpamvu mfite impungenge kuri Ingabire Victoire. Ibi kubera iki bari kubikora? Muribuka neza ko mu minsi yashize bafashe abantu ngo umunani bo muri Darfur Murinzi bari bagiye muri wa munsi Ingabire Day guhimbaza uwo munsi gusa. Umwe muri bo yarabatanze, undi ngira ngo ni umudamu wafunguwe, simbizi niba ari wafunguwe kuko muri iyi minsi hari ari ibikuru byinshi cyane. Muri iyi minsi bimeze nka bya bindi byo bimeze nka bya bindi byabaye ngo ku musaraba ngo tubohore nde. Ati turabarekera, turabamba uyu nguyu amutubwire uwo tubaguranira. Mu Rwanda ariko bisigaye bimeze barafata uyu nguyu bakamufunga, barangiza bagafungura uyu nguyu. Ntabwo ntibashobora, nibyo twita guswapinga, nk'iri guswapinga cyangwa uswitchinga moteri mu yindi, uvana moteri imwe uyishyira mu ukura mu imwe ushyira mu yindi, nibyo twita uswapinga cyangwa se uswitchinga moteri. Okay, noneho iyo barekuye uyu bafunguye, nimubona babahaye barabasi babiri, muzajye mumenya ko hagiye mu ba Yesu babiri. Urumva, noneho rero ibyo byose nibyo nise kwica urubozo Ingabire Victoire. Ibyo mbabwiye byose ni gahunda yo kwica Ingabire Victoire mu mutwe, kumwica ahagaze ko nta butabira ateze kuzabona hariya. Ibyo arabizi neza ko ntabwo yabonye, ahubwo arubona inyuma y'inkiko niyo yavanye ubutabera iwabo, yabuze ubutabera. Noneho rero ndi kwibaza ngo muri aya maburacyuma ninde uzajya umenya gutohoza amakuru ngo atubwire ngo amakuru y'impamo yaraye angahe, ko nababwiye ko basigaye barujugumira. Ninde uzajya gutohoza amakuru ngo atubwire ngo amakuru naye? Ubu rero Abanyarwanda, inama nabagira ni iyi: ntimugikeneye ko umunyamakuru aza kuza n'amakamera n'ibiki, mwese mufite amatelefoni, mufite amakamera. Akaba ariyo mpamvu njyewe ntanze nimero yanjye za telefoni, ni ubwa mbere mbitanze hano kuri Ibitekerezo bya Mako, kugira ngo uwashaka kumpa amakuru wese azakoreshe izo nimero za telefoni nabahaye. Muri iki gihe bagiye kurenganya benshi, bagiye gusahura benshi, bagiye gukubita benshi, bagiye kwica benshi, bagiye gukora ibintu bikorwa n'ibidakorwa, kubera ko ijwi ribavugira ntaryo. Ijwi ribavugira ntaryo. Icyo nabagiraho inama cyo ni uko Abanyarwanda mwebwe ubwanyu mugomba guhaguruka none mukibera abanyamakuru, mukibera n'ingabo, mukicungira n'umutekano, kuko ntibigishobotse. Wabitangiye yagiye, ntabwo tuzi ko ari ku muco wa Mfuni na Buhoro. Muribuka neza uburyo yavuze icwa rubozo yakorewe. Muzajya mubona umuntu batinze kumugaragaza, mujye mumenya icyo bari kumukorera. Bagome abicanye amabande. Nkaba nanjye mbashishikariza ko bakomeje kubakuraho abantu, ko bakomeje gukuraho Ingabire Victoire abantu, ko abantu bashize kubera ko banambye kuri Ingabire Victoire. Muramuhoza gute? Murabyitwaramo mute? Muramuvaho? Muramukunda kuburyo muva mu rugamba mukajya mu rugamba? Biragenda bite? Byanze bikunze ibyo bakora no kugira ngo
bamugamburuze bamutera umujinya ariko simpamya ko byashoboka ariko murumva urwo rupfu bari kumwica ni nko gufata igiti uko gishibutse ugafata ishami rishibutse ukarikata ayagerageza gushibuka yose ukayakata icyo giti kizera imbuto ryari icyo giti kizera imbuto ryari niba hari umuntu wicayeho ngaho acunze ko hari ishami rishibuka karitema nababwiye byose byagiye bimukorerwa niba ishami rishibutse ryose rigomba gutemwa ku ruhande rwa Ingabire Victoire we arabifataho gute muri murongo wa politiki arimo kuko abanyarwanda n'abantu udashobora kwiringira ibiri kukubaho aka kanya Ingabire Victoire niba ujye unyumva cyangwa niba uzananyumva ni gahunda yo kwitangira abanyarwanda ariko kubera ko abantu bagenda babura kandi bapfa kubera bagukurikira kunambyeho abanyarwanda ntibumva ko bamwe ntibumva ko abantu bahisemo kugukurikira ahubwo bavuga kuri kumarisha abanyarwanda hirya yejo uriho cyangwa utakiri wazajya abatere kareka nawo zaza bavuga nka bya bindi bavuga batangira kukwambika ibyaha ko wamarishije abanyarwanda wicisha abanyarwanda ibiki n'ibiki hari undi musore nibagiwe Tanzania yahaye urwanda ngo wari wahunze uri wa mwana w'umututsi bita mahoro cyangwa ni mahoro ya nawe uwo nguwo nawe yarakuzize sinza hari sinza uko bimeze ariko ntabwo abantu bose bapfa mu rwanda ariko bakurikira Ingabire Victoire arabarasirwa mu mapingu harabaraswa kubera umutungo wabo harabicwa harabagiburirwa irengera bose ntabwo ari bakurikira Ingabire Victoire ariko abanyarwanda bakumbye kubanza kureba ngo kubera iki umuntu wese unambye kuri Ingabire Victoire babagomba kumwikiza yicwa afungwa aburirwa irengera none bakongera bakibaza iki kibazo ngo ese Ingabire Victoire ni icyaha cya Ingabire Victoire cyangwa ni ubugoryi bwa FPR yica abanyarwanda ngo iri guhima Ingabire Victoire mumbabarire nababwiye ko ibitekerezo by'amako nta muntu njya nisaba ngo nzavuga kuri ibi ngo nzagira gute niko nteye niko meze nta uzambuza kuvuga ariko ibyo mbona nibyo aho ejo ntimuzihinduka Ingabire Victoire yaba ariho atakiriho mukavuga ko yamarishije abantu banyu kandi RFPR ibikora kugira ngo imwangishe abantu kugira ngo imugamburuze ari abantu ubwabo bitanga bakaba bati twebwe duhagaze kuri Ingabire Victoire mumbwize ukuri abanyarwanda amaze kubabona ndabazi turaziranye ejo ntabwo muzatangira kujya muvuga ngo yarapfuye ngo azi Ingabire Victoire Ingabire Victoire yamarishije abana bacu siko biri niba umukunda by'agahebuzo jya ku murimo va mu rugambo jya mu rugamba niba umuntu yinjiye mu rugamba akagwa ku rugamba nta muntu wakombye kubiryozwa ngo Ingabire Victoire yamarishije abana bacu impamvu mba mvuga utwo tuntu nuko mba mfiteho duke kw'amakuru ya muri makere nk'uko nababwiye ntabwo nzakomeza kurambirana cyangwa se ngo nkomeze kujya mfata umwanya muremure uyu munsi ni muri weekend turi ku isaha batanu muri Houston Texas saa 12:34 ndabakunda ariko kandi nongera guhamagara za nshuti zanjye mwaratinye kuntuka hari abajya batinya ngo babatutse ariko jyewe makukumbwa ngo wantutse rwose ntabwo icyo ni ikintu kidashobora ku akantu gato cyane ako ni agapeti ni akadogo ni agaki sinzi ukuntu akavuga kugira ngo mvuge ngo umuntu yantutse ugomba bajwe nuko umuntu yantutse ibindi byo byagenda bite rwose muze mutange ibitekerezo byanyu muvuge uko mubyumva kuko kwama kunshaka kumenya ukuri nshaka kumenya umucyo ikindi mu minsi iri imbere ndahamya ko nk'ejo bazabashyiriraho ntuze YouTube izabashyiriraho ibijyanye na membership biriya by'intuze by'ubunyamuryango ntabwo ari ngombwa kuri jyewe ariko nubona ari ngombwa rwose uzashyireho iryo dolari naryo ntabwo ryangwa nabi sibye ko ntabwo ari gahunda ngamije rwose zimbabeshye ntacyo amafaranga ya YouTube hano ashobora kukumarira aka kanya ikindi
hariho ibyiciro bitandukanye muzabibona hariho igihe nzaba nemere kujya live nabwo hariho uburyo bwo guteraho inkunga yanyu ntabwo ari umugambi wanjye sinacyo kinzanye bizabaturukeho muzabibona igihe nzagira amahirwe kujya live biransaba ko ngomba kujya amenya schedule ntagunda ibintu bya live cyane kubera ko mba nanga kuba nagongana n'abandi bantu nagombye gukurikira cyangwa se nkaba natuma abantu bava ku mirongo yabo bari bariho ibyo nabyo ni ibintu nitwararika kuko ibi n'ibitekerezo byanjye byakaba byiza rero ko nibishobokira igihe bizajya bishobokira nzajya mbibamenyesha ariko gahunda yanjye niyemeje ni iyi ngiyi nkaba mbabwira ngo rero musigare mwibaza mu bitekerezo ese amaguru acyuma ni amakuru ikindi mushungure cyane noneho abaturage nibinjire muri uru rugamba kuko wabitangiye nta gihari bamwambuye mikoro wabitangiye nta gihari namwe murabibona ntabwo ari inkuru mbarirano ubwo rero nimwihangane namwe mukora akazi icyuma yabakoreraga kuko ntacyo atakoze kandi gahunda zari zihari ni gahunda zo kumwivugana gusa icyo ntabwo ari ibanga rwose ibyo birazwi biranaboneka bamwifuje kenshi n'ijya amapingu yagiye yitakaza mu rugo iwe ibyo turabizi nkaba mbabwira ngo rero ni mukanure ku maso amatelefone yanyu nta kindi amaze ni muri coding ibiri kuba muduhereze kugira ngo twebwe tube twabibwira abanyarwanda mubibwira abanyamakuru bari aho ngaho mubona ko mwizeye ariko kubwo umutekano w'abanyamakuru baho ngaho byakaba byiza ko mubyohereza ku maradiyo muzi namwe ashobora kuba akurikirana ibibazo by'abanyarwanda kuri Ingabire Victoire rero nta kindi kintu yewe mbona navuga nuko nabibabwiye nuko abanyarwanda aribo bakagombye guhaguruka bakamenya ko Ingabire Victoire yabitangiye n'aka kanya nubwo yapfa bakabitegura kuzabumba cyamunima kinini cyane cyabo yitangiye muri ubu buzima tubamo ntawe utagira ibimugamburuza noneho abanyarwanda bakamenya neza ko FPR iri kwica abanyarwanda ngo irahema Ingabire Victoire kandi iri kwihima ubwayo ejo izabiryozwa murakoze mwese rero ndabakunda kandi ndabakumbuye mugira amahoro y'Imana aho mushobora kujya mutanga ibitekerezo nahabahaye ngo tuzongera tuzakora kandi uyu munsi gusa ngo nakanya gatemeye yishobora kujya kubakora ikindi kiganiro mwese mfite ikintu nakise reka sinkibuza ako kanya cyangwa gutuma niko gikurikirana ubwo nimukomere nimurambe mugire amahoro y'Imana yari inshuti yanyu Seka Bindi Mako nabamonya ko turi kumwe ndagerageza muri wikendi ndebe ko nabona n'ibiganiro bibiri ndaherwa murakoze mwumve mikoro bambure mikoro Ivambure mikoro.